None se we ko wanyanze nsubiza, ndavuga ntumpamagara. Aha ngaha ni ukuri. Ni ukuri, uyu mwaka Ariko ishiki. Uyu mwaka nasabye Imana ko igomba kumpa urukundo rwo gukunda abantu bose rutarobanuye. Nuko nkagusura rimwe, kabiri, gatatu, ntakuza kunsura. Shambabara mba ndi hano mu rugo nyine, ndi mu turimo, urumva, ni ukuri pe. Gasha wagira ngo hari Ariko uwakuvugisha. igihe kirahari, igihe kigera igihe cyacyo. Ejo nzaza nzagusura pe, sibyo? Ukomeje gusa neza gusa. Ubwo Urasa neza. ndabishimira Imana rwose. None se urabona mbonye isohoka? Uriya se uriya ni umuntu w'umushyitsi warusuye bisanzwe. Reka. Yego, ni umufamili. Ko mbere bajya kumbwiza ukuri, twapfuye iki? Sha, ni ukuri, reka nkubwire, n'ubundi ntabwo nakubeshya, sibyo? Uriya ni umufamiliye chérie, kandi ubyumve nk'ukuri. Reka nkubwire, uriya muntu usohotse ahangaha n'ubushize nzahangaha mbere nzaha iwawe nkakubaza ngo se nta muntu, ntaki, amakuru muri karitsiye aratambuka, mbese ubwo asohotse n'abandi baramubona? Amakuru Ntabona. yatambutse se avuga ngo iki? Wampaye amakuru, wambwije ukuri. Sérieux, kandi ntabwo nkubeshya, ni ukuri. Ariko nta n'ikibazo niba wumbeshya, buriya njya kugira inama uriya mujama, ndamuzi, turakorana. Ariko se gasa mbona basaza. Mba pe. Ndebera Kirezi ubundi yagize gutya, yiruka ntiyagatera, aza amaguru adakora hasi, ati inka, ati ndagurisha, ati ndagira Yaje gutya. ari kwatsa umuriro. Umuriro wagurumanye, inka turanga, birangira ayigurishije. Ngiki kiraro kiraduhiye. Undi nawe araje amaguru atarakora hasi, ati Ntaranicara. Ntaranicara, nta kintu aranavuga, ati ndashaka umugabane kandi nje kugurisha, mfite n'umukiriya. Aba bahungu barabaroga, bafite ibintu banywa, bameze gute? Kigali sinzi, bajya bavuga ngo uburozi buba mu cyaro gusa, ariko mu gutekereza n'aba barogera i Kigali, niba bagerayo ubwenge bakabuta bugatakara. Nanjye sinzi, naguye mu kantu kumwe bita kugwa mu kantu. Reka rero nawe njye kukwishyurira ishuri, ugende uzagaruke nawe uje tagasigaye, reka tugurishe. Mama, urabizi ko ngiye Birangire noneho. Urabizi ko nsigare ibyo bintu ntabigukora. mbe umusazi ku musozi. Sitwaruhanye, njyewe sinasigaye aha. Ndaje mbe umusazi ku musozi, kuko ndabona agiye bimaze Ibyo bintu bimaze kunyobera. Ntabwo nabigukora, njyewe uranzi. Ubu nzakora iki? Njye nzajya kuva inahanjye ahantu hazima hazwi, aba ariho njya nika ntaha, cyangwa se nibane mu kimwe kugira ngo ngende nanjye mere nkabo. Biranyobeye, biranyobeye. Ubu maze kubunza imitima, ndenda kuba umusazi, umutima wanjye urenda guturika kubera abana n'ibyaha. None se ikibazo ndi kwibaza, uramwemerera? Ntabwo mwemereye. Ubuse natinyuka kumwemerera ngo ngurishe isambu, kuzi ko ariho nakuraga? Si yitwa Beni? Uriya niko yitwa. Sha Beni, ndamugushimiye nubwo utabyemera rwose. Beni, ndamugushimiye. Ntabyemereye. Beni turakorana chérie, turaziranye. Nuko nyine mbonye aciyeho nanjye nkacaho, nkabona ntavugishije n'iki, babona basanga akozwe n'isoni, kuko nawe ntabwo yabinyemera, sinzi. Ariko Beni turaziranye, turakorana mu kazi. Umwana mwiza. Ni mwiza cyane, ndamugushimiye. Ariko n'ubundi ndetse n'ubundi nkuru narazumvaga muri karitsiye. Ariko Amambere ubwo nzi iwawe binari mbizi, ariko inkuru kumubwira. mbarirano ziratubashije. Sha, ijigishe. Ubizi se ubusutwa bwo muri karitsiye? Ntabwo ubuzi? Sha, ndabuzi nyine, bavuga menshi. Nanjye mpamvu naje kukwibariza ukuri, ariko ukuri ndakubonye kandi nyine ndagushimiye. Beni ni sawa rwose, umugabo ni mwiza no mu kazi. Uzi ko kazi uzaba baraguye Beni baramukunda cyane, ababi benshi aho gufatiraho mbwira ati rero urasa neza, simbukire, ni ukuri nujya mu Ni rukundo ibintu na biba Beni. biri aho ngaho nyine, tuzaganira birambuye. Beni umwana mwiza kandi aritonda, Beni aba neza cyane. Sha Beni ntarebe rwose. Nzakubwira. Uzambwire. Umuturanyi mwiza nyine. Mva ntuzongere kumpesha. Noneho tugize Imana ni umuntu tuziranyeho, nanjye ikizajya nzamubwira ko mubona n'icyo mubwiye tuvugane. Ako kantu. Yego cyane. Agasabune nkahakura akunyu, nkahakura buri kimwe icyo ari cyo cyose, ko ariho nakuraga agatobe, nkahakura akagwa ko kwinywera. Hano hantu hararera. Urambwira nahamuha nkahagurisha nkasigara hehe? Aha hantu harera, nta nubwo wahataha. Muzahagurisha ntakiriho, n'ubundi ndabona mbyina mvamo. Aba bana bashobora kuba bafite ikibazo gikomeye, tukaba tutabizi, tukaba turi aho ngaho twicaye. Ese nzabavuza? Abana babiri bose, mama. Nzabavuza. Sijya numva ngo Nzabaza mu ngo Kinyarwanda baravura. Ze Wamenya banatwemerera ibyo ahubwo hehe? tubajyanayo. Abantu baza ari abasazi kuriya, ari abasazi kuriya, wamubwira ngo ujye kumuvuza yakwemerera? Urabona yakwemera? Nyamara nzasara niruke, muzabibona. Turakomeza dusenge. Ngaho senga rero, uzabwire ba n'Imana bantu nta musengana, uzababwire basaza bawe ko bameze, ntibura bagufashe basenga. Njyewe se najya gusenga nsoma no ku kantu ko kunywa? Bakwemera se? Barakwemera? Oya, yarimo mu byumba. Ngo nzagende mbabeshye ko ngiye, tuzajyane, nzagera saa menye ko hari akantu nsoma. Uzwa n'iki, mama? Kusetsa. Urigora, kereka n'ububaga. Unywa inzoga ukinjira hariya mu marembo. Reka se. Ihane, ihane, ntukihane. Ntuzabibabwire. Hari ikintu ushaka ko tuvugana, ikibazo, sibyo? Ibintu bijyanye n'agasuzuguro kawe ndabirambiwe, ndabirambiwe pe. Ubyumve ko mbirambiwe, ntabwo ndi kubivuga nivugisha, ndabirambiwe. Uhora uzana abasore mo hano, ntabwo aha ngaha ari mu ishyiraniro ry'abasore. Noneho apisi barakabona abasore bagaragara, abasore. Reba iriya njagatira, reba iriya swarara koko. Igihe twahereye jye na so akiriho nkubuza gukundana n'uriya musore koko, urumva mu by'ukuri ushaka kunyereka ko undenzeho, ko nta jambo mfite muri uru rugo, ngo uru rugo ngo ni iwanyu, mbese ngo sinsezeranye na so, ngo mbese ngo Mu by'ukuri urashaka kubaho mu buzima bubi. Wakuriye mu buzima bwiza, none urashaka gusazira mu buzima bubi koko. Mu by'ukuri kuki udatekereza ngo mve ngo icyo ababyeyi bambujije iki kintu singomba kugikora, bitewe n'uko turaguha umusore uzakugirira umumaro, uzagukura mu bwiza kujyana mu bundi, warangiza ukajya kwifuza imiruho? Urimo urahaha imiruho, wowe uri kwihahira imiruho. Utagira ngo urimo urashaka umugabo, ahubwo uri guhaha umugabo. Usigaye yaramaze kubona amafaranga, kuko asigaye yarashinze bizinesi. Bizinesi ku buryo arusha Mugisha se? Tuvugishe ukuri, ufite amaso, umaze gusaza, ntabwo ukiri umukobwa uyu nguyu bacisha hirya, bacisha hino, bagibwira ibyo bashaka. Uri umukobwa umaze kuba mukuru, imyaka ufite ni myinshi, umaze gusaza. Yego, wenda ntiyagira nk'aya Mugisha, ariko nawe amaze kugira amafaranga. Wagiye utega amatwi ukumva ibyo nkubwira? Eh? Wagiye utega amatwi ukumva ibyo nkubwira, wa mukobwa we? Urimo ushaka kwihahira umuriro. acuruza, ngo afite business, yagera ku rwego Mugisha ariho. Ntabwo. Ibisimba ikubwira hari ikindi nkugamijeho, hari n'izindi nyungu nkugamijeho. Ndakwifuriza ejo heza hawe hazaza. Nimba wumva ushaka guhaha umuriro, ngenda kurambiwe muri uru rugo rwose. Ungiriye neza warusohokamo ukagenda ugashaka uriya mugabo, nta kibazo, ntacyo bizantwara. Narusohokamo se tudakoze ubukwe, ko tuzakora ubukwe ntakizi urundi? Muzabukorana iki se nyiramukobwa, ko mbona nta kintu nyamuhungu ariho? Ese afite gahunda yo kukurongora? Ese ubukwe buzaba ryari, mukobwa? Nyine ari gushaka amafaranga. Ubukwe igihe buzabera tuzabikubwira. Nese se wowe mama wanjye wabiyoberwa? Indindagire ntizibaza amoko kabisa. Sha, reka nkubwize ukuri, nkubwire nanakubwize ukuri: nshakira mu ruho ntizibaza amoko. Urimo urahaha umuruho, uko niko umukobwa ahaha umuruho. Ntuzabaze ngo ese ngo guhaha umuruho bigenda gute? Nuko uzihere urimo urawuha. Kumwe umuntu ajya mu isoko agahaha ibyo kurya akagira, nawe urimo urahaha umuruho, kubwiza ukuri. Ariko none se reka nkubwire ko urabizi kizi urundi nahereye kera mbabwira ko dukundana, si ubizi? Kandi mbere noneho suzi ko mbere ari umukino, reba ko adasigaje yambaye na karuvati. Cyakora ikintu ntisabiye ni iki kintu: nuramuka ubanye n'iriya swara, sinzakubona uza muri uru rugo ngo mama Yive, ngo mama, ngo twaburaye, ngo ndashaka ibyo kurya. Uzagenda uzi ko ndi mukaso. Ariko uribuka ko hano ari iwacu. Uzagenda uzi ko ndi mukaso. Urantega amatwi? Iwanyu se, iwanyu waba ari gutekereza ko ari iwanyu, warangiza ukagenda utagize gute, udasize inkuru nziza mu rugo rw'iwanyu, utubahiye ababyeyi ibyo bakubwira. Komeza uhahe umuruho mukuru, nakubwira iki? Komereza aho ngaho, courage. Igifaransa urakizi? Courage chérie, courage. Uranyumva? Ye, kandi amatwi arimo urupfu ntiyumva, urumva? Cyangwa reka mbitekerezeho. Njyewe ndi mukaso, uranyumva neza? Ndi mukaso. Ibyo rero byose urimo wigira haya irwarize.